nkoresha aka kanya ngira ngo nshimire abakunzi banjye mwese mwamaze gukora subscriber no kuri 7K TV, kubera ko channel yanjye utuvugana ntirageza n'imyaka ibiri, ariko mu mwaka washize nabwiye ko hari hashize amezi atagera mu munani nari nujuje aba subscribers barenga 2000. Kuri ubu ikaba yageze mu 3000 birenga. Nukuri nibya gaciro gakomeye kandi nukuri n'ibyishimo, ndetse nanababwira yuko nta guhagarara, kuko ni mwebwe mbaraga zanjye, ni mwebwe nkorera. Nukuri muma motivation ku buryo budasanzwe. Ndabizeza yuko rwose nta guhagarara guhari, kuko nimba mushobora kunyereka urukundo rungana gutya nta cyatuma nanjye ncika intege. Nukuri nanjye no gushyiramo imbaraga nyinshi, nkaba amakuru menshi, nkaba ibiganiro byinshi, kandi no kuri uwo wifuza ko tugukorera ubuvugizi cyangwa se wifuza no kwamamaza ibikorwa byawe, hari abantu babashaka kumenyekanisha ibikorwa byabo, mwaza tukumvikana rwose mu buryo bwiza kandi bwizewe kandi butagoranye. Nanone watwandikira cyangwa se ukaduhamagara kuri nimero yacu 0780716594, ubundi ukabasobanuza ukuntu bimeze, ushaka se ko tugukorera ubuvugizi runaka, ari ibintu se biri kubaho mu makaritsi iwanyu, ushaka ko tubinyuzaho kugira ngo mureko byakemuka, ahandi wabinyuza uretse aho ngaho, ubundi tukarushaho kugenda duteza u Rwanda rwacu imbere ndetse na Afurika yacu muri rusange. Murakoze cyane rero kubwo kudushyigikira, mukomeze musangize inshuti zanyu, abavandimwe, dukomeze dutere imbere. Mwana twandikira kuri Instagram yacu ni 7K_TV_3, ubundi mukadufollowinga, naho tuba tubanyurizaho amakuru yaba izo ndirimbo zasohotse, dushyigikira impano zigiye zitandukanye. Biba ari ibyo kugira ngo tugende dufashanya muri rusange. Murakoze cyane rero, ni iby'agaciro kwa mukomeza kudukurikirana. Mugire ibihe byiza.